Abana, muraho neza? Yambi yambi! Muri kumwe na Sister Kinyange wo muri Rwanda Book Mobile. Nk'uko mubimenyereye rero, mpora mbazanira inkuru nziza, inkuru mba tuba twabateguriye, inkuru zihora zidushimisha tukifuza ko twazibasangiza. Ahangaha rero mbafitiye inkuru nziza imaze iminsi nsoma. Ni inkuru yitwa Mutama wo mu bisi bya Huye, yanditswe na Annonciata Mukandamage ndetse na Jean Marie Vianney Safari. Ni inkuru yashyizwe hanze na Bakame Edition. Ese abana, muriteguye? Reka dusome iyi nkuru twumve uko Mutamu byayigendekeye. Ihene Mutamu yo mu bisi bya Huye ifite abana batatu: Musheru, Mukara na Bucura. Buri gitondo Mutamu irazinduka ikajya mu mpinga yo mu bisi bya Huye, ikarisha ubwatsi butoshye, yamara guhaga ikahira ubwo ishyira abana bayo. Umunsi umwe, mbere y'uko ijya ku mpinga yo mu bisi bya Huye, Mutamu yihanangirije abana bayo, irababwira iti: "Bana banjye, muzi ukuntu Warupyisi ihora ishaka kuturya. Iramutse ije hano ntahari, muramenye ntimuzayikingurire. Nintaha nzajya nkomanga gatatu mvugane: 'Ndi Mutamu yo mu bisi bya Huye, mbazaniye amahenehene menshi yuzuye icebe, mbazaniye n'ibyatsi ntwaye mu mahembe, nimukingure.'" Mutamu irangije guhanura abana bayo iragenda. Mutamu igitirimuka, Warupyisi irazira ko ikomanga ku rugi gatatu, ihamagara Musheru, Mukara na Bucura, igira iti: "Ndi Mutamu yo mu bisi bya Huye, mbazaniye amahenehene menshi yuzuye icebe, mbazaniye n'ibyatsi ntwaye mu mahembe, nimukingure." Musheru na Mukara zihuta zijya gukingura, ariko Bucura irazibuza iti: "Mube muretse, murumva iryo jwi ari irya mama?" Musheru na Mukara ziti: "None se ayo si ya magambo mama yatubwiye?" Bucura iti: "Niko ye, uri mama koko?" Warupyisi iti: "Ndiwe mwana wa." Bucura iti: "Niba uri we, njye ndinde?" Warupyisi iti: "Uri Musheru mwana wa." Bucura iti: "Yo, uribeshya, ntabwo uri mama." Irahindukira ibwira Musheru na Mukara iti: "Sinababwiye ko atari we? Mama ntavuga ikijwi kinini." Warupyisi yumvise Bucura iyisetse, yikoza hirya, iragaruka irakomanga, ihindura ijwi iti: "Ndi Mutamu yo mu bisi bya Huye, mbazaniye amahenehene menshi yuzuye icebe, mbazaniye n'ibyatsi ntwaye mu mahembe, nimukingure." Bucura ntiyashyirwa, irayibaza iti: "Niba uri mama, njyewe ndinde?" Warupyisi iti: "Uri Mukara mwana wanjye." Bucura iti: "Ye baba we, mbega cya Warupyisi kibeshya! Igendera, ntukitubonye." Warupyisi irikubura igenda irakaye, isutama inyuma y'inzu yibaza icyo yakora. Hashize akanya, Warupyisi igaruka ku rugi ikomanga, yoroshya ijwi, isubira muri ya magambo iti: "Ndi Mutamu yo mu bisi bya Huye, mbazaniye amahenehene menshi yuzuye icebe, mbazaniye n'ibyatsi ntwaye mu mahembe, nimukingure." Bucura yanga kuva ku izima iti: "Ese mawe, njyewe ndinde?" Warupyisi iti: "Uri Bucura bwanjye." Musheru na Mukara zibyumvise zirukira ku rugi, zitanguranwa gukingura. Warupyisi zisamira hejuru, izimira bunguri. Bucura yo yihisha mu mfuruka, Warupyisi ntiyayibona, isohoka ibutabuta itaha mu isenga ryayo. Mutamu itashye isanga inzu irangaye, igira ubwoba, itangira kwivugisha. Bucura yumvise nyina, isohoka mu bwihisho imubwira uko byagenze. Mutamu igira agahinda kenshi. Mutamu iraboneza ijya kwa Warupyisi, isanga yahirimiye mu isenga, yananiwe kweguka. Mutamu irayibwira iti: "Warupyisi, ndashaka abana banjye." Warupyisi iti: "Ahubwo nawe reka nkunyuzeho nabanyujije." Iriyandayanda irahaguruka igiye gufata Mutamu. Mutamu iba yayibonye kare, iyitera ihembe mu rwano, irarwahuranya, iryinjiza mu nda, irashishimura, hasohokamo Musheru na Mukara. Mutamu yegera abana bayo, irabitegereza, irabahindukiza, isanga bagihumeka. Irabahumuriza, irababwira iti: "Tujye kureba ka bucura kasigaye konyine." Zigezeyo zisangira utwatsi dutoshye Mutamu yari yakuye mu mpinga yo mu bisi bya Huye. Abana, nizere ko mwishimye cyane. Inkuru nari nabateguriye n'iyo ngiyo. Nizere yuko hari ibintu byinshi mwigiyemo kubaha ndetse no kugira amakenga mbere y'uko mukora ikintu. Murakoze, bye.